yesi iyi ni ogisijene TV show ndizera yuko kandi ukomeje kugubwa neza muri rusange ndabasubije mwese rero aho muherereye yihuse imana ibagire neza cyane kandi bakubwira gatanu ku kandi mu byo murimo murakora rero ibaho umugisha iba yigutera imbere wowe bitameze neza kandi ntibizere imana kandi nabwo biribuze kugenda neza ni amakuru rero iyo apu tugezeho rero tugiye kuriyenda turebera hamwe cyane nakubwira ngo niyo ari bwo bwa mbere duhuye ni nuko wakanda sabusikore baso gato cyane ugakora nuko ukazogera maze ubundi ukajya ubana natwe gatanu uku kandi amakuru yacu rero reka tuyahere mu gace ka kongo ni mu burasirazuba bwa kongo ubu turi rero twerekeje na mikoro zacu aho ndetse binavugwa neza yuko mu gace ka nyenyeri amakuru ari kwemeza neza yuko urugamba rwakomeye cyane aho ndetse kandi mu makumyabiri na gatatu yaje kugukubitira abagabo aho yakubise fardese ndetse na sadeke na wazalendo aba bose rero yabahambirije yabahundaguye ubwo ndetse kandi bageragezaga kwataka ibirindiro byabo amakuru yemeza neza yuko kandi ubitwa uwitwaraurensi kanyuka ndetse yaje kwandika ku rukuta rwe rwa egise aho yagize ya ya ati ihuriro rya guverinoma rya leta rya repubulika ya demokarasi ya kongo ati arimo wazarindu harimo efdereri harimo faridese na SADC ati n'abacancuro byongeye kandi n'ababandi b'abarundi yagize ati rero ubu ngubu bari kurasa kubirindiro byacu ati byumwe hariko kandi bateretse imbunda iremereye cyane bari kwirasa ndetse mu baturage ati kandi rero ubungubu ati nk'ishyirahamwe rya alliance forever kongo ati twebwe turaje tuyizimye ati turaje tuyicecekeshe ati kandi dushakire umutekano abaturage bacu ni amakuru rero iya apu tugezeho rero aho ndetse bivugwa neza yuko iyi ntambaro ngo iyatangiye saa kumi n'imwe n'igice aho ndetse kandi bivugwa neza yuko iri huriro rya leta ya kongo ndetse ngo rya zindi ryataka mu buryo bukomeye ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko kandi mu gace kagoma haravugwa ndetse kandi abasirikare babaye injagatira adoreko kandi ngo aba basirikare babaye benshi cyane mu rwego rwo hejuru ndetse kandi bicyo rero abaturage benshi bakaba bafite ubwoba mwaka gace kagoma biremezwa neza yuko kandi ngo ingabo za sowuz afurika zisaa ihumbi bibiri magana cyenda ngo zabazirikariburero kuza mu burasira zuba bwa kongo binavugwa neza yuko kandi hakomeje kuza izindi ngabo zindi ziri guturuka guturukamo ya y'amajepfo ndetse n'izindi zikuza ziturutse za tanzaniya binavugwa neza yuko rero bari gupakurura ku bwinshi cyane ndetse byemezwa neza yuko nazangabo zisaga magana cyenda z'abacancuro izo nazo rero ngo zakandagye mu wa Goma amakuru akomeje kwemeza neza yuko kandi M23 urugamba ikomeje kurwana ni urugamba ngo rukomeye cyane aho ndetse kandi hari umuvandimwe warwise ngo ni urugamba rwa mukandara aho ndetse binavugwa neza yuko koko birashoboka kandi koko nibyo aho ndetse kandi ibintu byaba byaba bigiye kuba irudubi biravugwa n'iza yuko abantu benshi cyane bakomeje kwibaza niba ese M23 na umunsi yahinze aba bagabo yerekeza muri goma ese bazahungira mu rwanda ese bazahungira amakuru akomeje kwemeza neza yuko rero uyu perezida akisekedi ngo nibaza ubwenge bwinshi cyane ndetse ngo iyi yegereza amato hafi y'amazi ati kuko kandi ati emu makumyabiri na gatatu iraje ati kandi nta n'umwe izaziga ni amakuru rero akomeje kugenda avuga aturuka mu burasirazuba bwa kongo aho ibintu ndetse kandi bikomeje kugenda bifata indi ntera amakuru akomeje kwemeza neza yuko rero M23 na gatatu yariye karungu aho ndetse kandi bintu avugwa nezayuko kandi iyikwinjira e muri goma rero ni iitonderwa ndetse kandi guhubuka bitewe nuko kandi ngo harimo sadek hakabamo nizi n'izingabo zaa souz afurika anditse n'ingabo za Tanzania emezwa neza yuko kandi na wazalendo na faridese ababose wazaendo yo ngo anikavukire igoma izi rero za faridese ho uko akavwa neza yuko ari urugamba kabhariwer

amakuru akomeje kwemeza neza yuko rero umuriro uri kwaka cyane si aho ndetse binavugwa neza yukomweko gace ka nyenyeri byemezwa neza yuko m 2023 iyaje kubatimbagura iberekeza mu gace ka nyanzare adereko binavugwa neza yuko kandi akagace na gace gakomeye cyane aho binavugwa neza yuko kandi iyi m makumyabii na gatatu aje kubarasaho bikomeye cyane dereko kandi ntakabuza binavugwa neza uko ngo umuntu umwe ndetse uyu president kisekedi azakubitwa dasanzwe maze mazeubundi ngo akamanza kumva iri mu na gatatu iki kugira ngo abanze asobanukirwe neza ibyo ari byo amakuru akomeje kwemeza neza yuko perezida kisekedi yaje kwakwa ikiswe ibiganiro ariko nta kintu yigize atangaza binavugwa neza yuko rero emu makumyabiri na gatatu yarambuye kumwinginga aho ndetse kandi ubu ngubu biri kwemezwa neza yuko byanga byakunda ari urugamba rukomeye cyane aho ndetse kandi perezida kisekedi azemera ibiganiro ari uko emu makumyabiri na gatatu yafashe agace ka Goma. ni amakuru rero akomeje kugenda terandinga ku mbuga nkoranyambaga aho ndetse kandi icyo usabwa wowe ni ugukanda so gato cyane ugakanda no ku kazi ugera maze ubundi ukajya ubana natwe igatanu ku kandi tukakuvira umuzi n'umuzingo w'ayo makuru yacu dore ko kandi ari ibintu bikomeye cyane aho ndetse kandi kuyatohoza bisigaye bikaze ariko nakubwira ngo rero ni amakuru azira imuha amakuru akomeje kwemeza neza yuko iyo makumyabiri na gatatu izagota umunsi umwe izagota uyu umujyi wa goma ndetse kandi binavugwa neza yuko iyi namba riri kurwana ndetse kandi izaturiye zigoma nko guhumbya mu buryo kandi budakomeye cyane ariko bikemezwa neza yuko ari urugamba rwabuhariwe ni amakuru rero akomeje kugenda tererininga avugwa ku mbuga nkoranyambaga aho ndetse kandi ibintu bikomeje kugenda bifata indi intera amakuru akomeje kwemeza neza yuko kandi izi ngabo ziri kugumya kurundwa mu gace ka goma biri kuvugwa neza yuko kandi ibaba bafite umugambo ukomeye cyane wo kwata gace ka sake ndetse kandi ngo bakakaguta bakagutiramo emu makumyabiri na gatatu ni mu gihe kandi emu makumyabiri na gatatu ayo makuru yayafashe kera cyane ndetse kandi inayafite aho binemezwa neza yuko kandi kugira ngo babigereho bitazakunda na gato ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko emu makumyabiri na gatatu iri kugwana intambara ya mukandara aho ndetse binavugwa neza yuko ifite gahunda yo kugota goma yose maze ubundi ikagukubitira umwanzi ikamukubitira mu gafuka dore ko kandi binemezwa neza yuko aka gace emu makumyabiri na gatatu kurambusha iya binavugwa neza yuko kandi iyo irenze ndetse kandi ntago hamenya isasu rya em makumyai na uburyo rizamo cyangwa se aho riturutse agati aho rero binavugwa neze uko iyi faridese yarahabye ndetse kandi ngo ihita yiruka ndetse ikagenderwa amubanzi maze si yihondagura bakayikubitira hareba inzega binavugwa neze uko ariko akagace kagoma ngo karimo za efderr ariko fdrr ngo zirimo nag ari za zindi zisanzwe ni amakuru avugwa neze uko kandi ari bbandi ngo baba babamasonari ngo bamwe ndetse bazi kurasa birenze aho ndetse binavugwa neze uko mu minsi ishize habayeho urugamba aho ni mu gace ka za kimoka hijya hijya kure cyane binavugwa n'izi yuko mu makumyabii na gatatu yaje guhangana n'aba basirikare yaje guhangana n'izi nyeshyamba za fdrr ubwo ndetse zari zanze kuva mu myobo zanze no kuva mu aka gace binavugwa neza yuko mu makumyabibi na gatatu bahakoze urugamba rw'amasaha asaa gatanu ariko birangira n'ubundi beguye amakuru akomeje kwemeza n'iza yuko rero ari kabo kabuhariwe ndetse kandi rukomeje gutegurirwa mu gace ikagoma ni mu gihe kandi byemezwa n'iza yuko mu makumya na gatatu ifite ubuhanga buhanitse cyane aho ndetse binavugwa neza yuko isaha n'iisaha ishobora kugota aka gace ikagoma amakuru akomeje kwemeza niza yukoriro abaturage mu gace ka nyenyeri bari gutabariza mu makumyabi na gatatu bavuga yuko kandi ngo amabombe abamereye nabi cyane ndetse ngo izi nyeshyamba zawazarendo zikomeje kubarasaho cyane bikomeye cyane ikaaz makumyai nagatatu yavuze yuko igomba gutabara abaturage kandi nta mikino ndetse igomba gukoraho ni gukora bikavugwa yuko ombagukoa izny k cyane aho ntse abaturage bamwe bahungira mu bagyungamug nyanzare dore ko ari muri gurupeoma ya bukombo biremezwa neza yuko kandi bisa nkaho byegeranye na bukombo mu gihe hariho kandi amabombe menshi yiriwe avuze ubuhuha mwaka gace amakuru yemeza neza yuko rero ubu emu makumyabiri na gatatu mu gace ka saki irahari kandi iteze mbushe bimwe bavuga ngo ntayihari mu gace ka saki nakubwira ngo rero irahari ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko na faride seneri kandi mu nkengero sake, aho ndetse na Wazarendo nabo barahari mu makwiye na gatatu ntago irakora icyo bita gukoropa dore ko kandi izagira igihe cyo gukora ikintu cyo gukuramo abisigarizwa by'abasirikare byaba bikomeje kuba ku mpande bikomeje kugenda byataka abaturage amakuru akomeje kwemeza neza yuko rero uyu president kisekedi ngo afite umugambi munini cyane arimo gupanga bitewe n'izi ngabo akomeje kugenda yohereza ahanga ku gace kagoma binu avugwa neza yuko kandi indege ziriwe zitunda cyane ndetse ngo n'izi azirikuzana ibifaro kabo hariwe ni ibifaro kandi birasa amabombe meje cyane amabombe mirongo cyangwa se mirongo hagati hagati hobikavuwa neza yko kandi ibyo ibyo bibo bya byaburende byemezwe neza yko president kisekedi ngo abise nkaho ari ibishyasya ashobora kuba yaraguze bikaba binavugwa neze yukori rero ibi byose kandi bikomeje guterekwa mu muji wa goma ni mu gihe kandi byemezwe neze yuko mu minsi ishize imbunda ziremereye cyane baje kuzikura mu aka gace ka goma ari nabwo bahise bazijyana mu gace k'ikinshasa binemezwa neza yukoriru uyu perezida kizekedi iari mu ubwoba bwinshi cyane ubwo ndetse kandi yavugaga ko byanga byakunda uyu mujyi wa goma ngo ushobora kuza agufatwa ni mu gihe kandi rero aka gace kagoma akarimo abameriseneri ndetse n'abanyarumaniya hakaba harimo byongeye kandi na efudereri ndetse na Wazalindo na fardece akazamo n'umutwe witwa nyatura agatanga rero nikubwira ngo ni urugamba rukomeye cyane banubanje rero nababwira ngo rero amakuru ni update ni update nshasa za buri munsi ndetse kandi zigezweho cyane ntabyo gutinda kandi ntambye amakuru y'imuha ahubwo so dufite amakuru ayigezweho cyane aho ndetse kandi ushoboraukandasogat subscribe na like maze ubundi ukikomereza ndetse kandi nkuru yaba yana yanakuryuhanye ukayisaringa mugenzi wawe mazubundi tukabana neza cyane gatanduko kandi na makuru kandi rero yizewe kandi azira imuha ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko kandi iyi agisi ya sake biravugwa neza yuko irinzwe cyane bikomeye cyane aho ndetse kandi mu makumyabiri na gatatu yaje gufata imisozi y'aka gace ka sake ariko yifaridese yagerageje kubakuramo utu duce ndetse yari kuya mabombe y'umurengera ariko ntibyagira icyo bitanga ni mu gihe kandi na sadek nayo kandi yaje ku ku Rwanda yaje Rwanda bikomeye cyane ndetse n'ingabo za Tanzania baje ba ku Rwanda mwaka gace ka sake binavugwa ezako aguye abasirikare benshi cyane ariko amakuru akemeza neza yuko kandi ku mpande zombi bamwe barakomeretse abandi barapfa binavugwa neza yuko kandi m makumyabii yo ndetse ngo yaje kuyagaraho bikomeye cyane aho ndetse kandi binavugwa neza yuko bari baracukuye indakizikaze aho babarasaho bakaburira mu myobo maze undi siukubazira bakaza babaziye ndetse bagashiduka ndetse emu makumyabiri na gatatu ibari hejuru binavugwa neza yuko mbushe izaho rero ngo uzare ziteye ubwoba nk'uko kandi umusirikare umwe iyo aje kuganiriza itangazamakuru ni umusirikare umwe wa wasadeke yagize ati emu makumyabiri na gatatu iraducanze ati twibaze niba ari abasirikare niba ari abasivire ati byaratuyobeye ati imyatekere yabo ntisanzwe ati muvuga na gatatu iya akugeze hejuru ikibaze uburyo akugezeho ni mu gihe kandi mu makumyabiri na gatatu ifite ibanga ryo kurwana aho ndetse kandi rwanisha sipide mu rwego rwo hejuru irwana yirukanka kandi ku masegonda ibintu bikora ku munota umwe ndetse kandi ikaba ibirangije agatawu rero batojwe neza ni abahanga ni abatekinisiye ni abamasonari ni abasineyipao ndetse n'ushaka ubite n'abakiri ni abahanga cyane rero bararenze nakubwira ngo rero ni urugamba kabuhariwe amakuru akomeje kwemeza neza yuko rero uyu perezida kisekedi ndetse ngo igihe kimwe azategwa gahunga igihugu cye mu gihe kandi abasirikare bose yohereje mwaka gace bazaba bakubiswe inshuro amakuru akomeje kwemeza neza yuko kandi emu makumyabiri na gatatu ikomeje kugenda ibona abaterankunga aho ndetse binavugwa neza yuko kandi ikomeje kugenda ndetse irwana inkubiri dore ko byemezwa neza yuko ejo bundi yari ifite abaterankunga aho ndetse baje kubeshya ngo ni abanyayuganda ariko Uganda ikaba yarabakuriyeho inzira ku murima ibabwira yuko ibyo ngibyo bidashoboka ndetse kandi ko itabirimo ndetse ko ibyo ngibyo itabyigeze itazanabikora ni mu gihe kandi byemezwa n'iza yuko em makumyabii tu, uur, na gatatu ifite ubuhanga kabuhariwe aho ndetse binavugwa niza yuko urugambi ukomeje kururwana inkundura byemezwa niza yuko kandi zi ndege za sukuyi makumyabi na gatanu izi zose zarahagaze ntabwo zizongere kwiyenza kuri em makumyabii na gatatu bitewe n'uko kandi binavugwa neza yuko bafite imbunda z'ubwirinzi zikomeye cyane ndetse ziigaye zihanura indege ni mu gihe kandi nanone kandi reka twerekeza mu makuru ya kibumba biravugwa neza yuko kandi mu gace ka kibumba byemezwa neza yuko kandi m makumyabii na gatatu e hafite uburinzi bukomeye cyane aho ndetse binavugwa neza yuko abaturage birwa barinzwe ndetse bikanavugwa neza yuko abaturage benshi bakomeje kugenda bashimira m makumyabiri na gatatu banavuga yuko kandi ngo m makumyabi nagatatu aba ariizayobora igihugu cya kongo ngo kuko kandi ibyo ishaka ngo ibikora neza ngo kandi iyobora kongo neza

bakomeza bagira bati kandi natwe tuzayifasha kurinda umutekano ati kandi natwe tuzayifasha gutangira amakuru ku gihe ati icyo tuzi neza cyo ati nuko ibintu kandi bizagenda neza ati kandi surutane macye ngo ati umunsi yabaye perezida ati tuzabyine ikinimba kidashira ati kuko kandi nicyo gihe nicyo gihe kandi tuzaba tuboneyeho cyo kumwereka ko kandi twishimye ati ndetse kandi tunamunezerewe agata rero abaturage babagira bati rwose kandi umutekano wa em makumyabi na gatatu uratuje ati kandi nta bisambo bibamo ati kandi ibintu byose bigenda neza reka tunyarukiye mu gace ka minova rero biravugwa neza yuko kandi mu gace ka minova ni igoma minovabiye neza yuko uyu muhanda ugikontururwa na emu makumyabiri na gatatu gatatuaho ndetse kandi ifaridese ikomeje kugenda ica mu mazi ubu nta kwerekera mu gace ka guma n'umuhanda ntabwo bishoboka binavugwa neza yuko iyo makumyabiri na gatatu iyo afunze amazi n'umuriro dore ko kandi iyo basigaje inzira yo mu kirere ndetse n'iyo mu bwato bikemezwa neza yuko kugera muri goma bigoye cyane aho ndetse kandi binavugwa neza yuko byanga byakunda mu makumyabiri na gatatu ishaka kurwana urugamba rukomeye cyane ndetse kandi karwana inkundura amakuru akomeje kwemeza neza yuko kandi m na ikomeje guhangana aniye imitwe aho ndetse byemezwe neza yuko ikomeje gukubita inkubara ndetse binavugwa neza yuko kandi m makumyabiri nagatatu ifite urugamba rukomeye cyane ngo dore yuko kandi ibi bice ikomeje kuyobora bikomeje kugenda ndetse byinjirwa na wazarendo wazarendo r ikaza abaturage n'injoro ndetse ikaza kubasahura dori ko abaturage bo mu gace ka Goma bakunze kuvuga yuko kandi iyi yu wazarendo ngo yaciye amazi ngo ntabwo izi kurwana ndetse igaca ku ruhande ikajya kwisahurira abaturage ni mu gihe kandi abaturage benshi cyane bakunda kuvuga yuko waza iyo bazengereje abandi ngo usange abagore ibarongora ndetse ugasanga n'abagabo iyo baziritse amacururiyi bikavugwa neza yuko rero ikomeje kugenda ikora ubugome butandukanye ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko iyubaza arenda ariyo ikunda kwishora kuri emu makumyabiri na gatatu ngo kandi ikarwane inkundura binavugwa neza yuko abenshi muri bo bapfuye cyane ndetse bagiye bapfa urusorongo ubungubu rero bikavugwa neza yuko iyo batatswe na emu makumyabiri na gatatu ndetse bakura amakabokarengi bakiruka inkubiri ubundi fadese bakayisigarana bayihondagura nta mikino ni buka yuko kandi kuri truaz anteni ubwo ndetse bari kumwe n'abarundi baje kwataka bikomeye cyane birangiye kandi biza kurangira rero birukanse ari bwo ingabo z'abarundi izaje kuhagwa inshuro nyinshi ni mu gihe kandi ro bikomeje kugenda biba bibi cyane mu burasirazuba bwa kongo aho ndetse kandi uyu muhanda wa minova goma ndetse n'uwa kicangagoma byemezwa neza yuko kandi uyu muhanda mu gihe udafunguwe ngo habagiye ku burugamba ndi mburamabuye aho ndetse binemezwa neza yuko uyu president kisekedi iyatumije ingabo South Africa zisaga ibihumbi bibiri magana cyenda zizaza zisanga izindi zisanzwe yo ndetse zizaza zisanga n'ibindi n'izindi iza president a kisekedi aho bosero bakazatera ibihu makumyabii ngo ari urufunza him amakuru akomeje kwemeza neza yukuriru ari urugamba akabuariwe rukomeje kubera mu zuba abwe kongo aho unditse kandi ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane ni mu gihe kandi binavugwa neza yuko em makumyabiri ikomeje kurwana inkundura aho unditse kandi bivugwa neza yuko ibi byose kandi ibikora ibishaka ndetse inabizi neza bikavugwa neza yuko kandi idatze kuzarekura kuza gace na kamwe cyangwa sanimetero n'imwe cyangwa byakonda igomba gukosora umwanzi amwereka ko nta mikino igira dore ko kandi izi ngabo za sadeke zarangije kuba banzi ba emu makumyabi na gatatu dore ko kandi ubu ngubu abantu benshi bari kwibaza bati ese umunsi em makumyabi na gatatu yagize igoma aba basirikare bose bazirukira hehe amakuru akomeje kwemeza neza yuko kandi aba basirikare bose bafite tageti ihambaye aho ndetse kandi byemezwa neza yuko aba bose bafite aho bazirukira ariko binavugwa neza yuko ngo efderri ngo isaha n'isaha ndetse ngo bashobora kuyihindira mu rwanda mu gihe kandi ngo goma yose yaba ifashwe ni mu gihe kandi bivugwa neza yuko FDR ngo ifite amerekezo menshi cyane ngo bitewe n'uko kandi iziranye mur iki gihugu cya kongo cyizi neza ngo byemezwa neza yuko kandi izarwana inkundura gupaka kandi ndetse ntakwerekeza mu gihugu cy'u rwanda amakuru akomeje kwemeza neza yuko kandi mu gace kamwe so biri kwemezwa neza yuko habaho urugamba rukomeye cyane aho ndetse kandi byemezwa neza yuko iyi valide ndetse na za wazalendo zikunda kwibasira aka gace kamwe so dore ko kandi gatuyemo abaturage kicuwemo abaturage benshi cyane abenshi ndetse hari n'abagiye bogwa mu nsengero abandi bogwa mu nzu zabo binavugwa neza yuko iyi dorone ni dorone yaje guhanurwa na emu makumyabiri na gatatu byemezwa neza yuko iyi dorone ngo yakoze amahano menshi aha ndetse kandi dorone yagiye yica abakecuru abasaza n'abana Aba bose ikabashyira hasi ntabyo kubabarira nta mikino amakuru akomeje kwemeza neza yuko rero ari urugamba rukomeye cyane mu burasirazuba bwa kongo aho ibintu ndetse kandi bikomeje kugenda biba bibi cyane byemezwa neza yuko iyo makumyabiri na gatatu ifite ubuhanga buhanitse cyane cyaneaho ndetse kandi binavugwa neza yuko ikomeje kurwana Amakuru akaba yemeza neza yuko kandi idashobora kurekura n'agake ni amakuru rero atosoye kandi ameze Aho ndetse iyo makumyabiri na gatatu yavuze yuko igomba kuzafata uyu mujyi wa Goma igahita ikora ikiswe barikanizasiyo ni mu gihe kandi rero aya makuru kandi bivugwa neza yuko emu makumyabiri na gatatu ikomeje kurwana inkundura biravugwa neza yuko rero kandi ikirwanira irakizi neza cyane amakuru akaba yemeza neza yuko kandi nk'uko kandi ikomeje kugenda irwana inkundura bivugwa neza yuko kandi icyo ishaka izagikora kandi intabyo ugutinda amakuru akomeje kwemeza neza yuko iyo mu makumyabiri na gatatu uburambe ibufite mu kazi aho ndetse kandi binemezwa neza yuko ibyo ishaka ibikora neza kandi inywa nta byo gutinda bikemezwa neza yuko kandi uru rugamba rwa kongo ndetse ngo yaba iruzi neza amakuru rero akaba avuga neza yuko kandi perezida akisekedi ngo iyakodesheje abacancuru benshi kugira ngo bahige iyo mu makumyabiri na gatatu ngo bayirenze umupaka amakuru akaba yemeza neza yuko rero ibyo kurenga umupaka ibyo bitakirimo you <laughs> ni mu gihe kandi bivugwa n'izi yuko mu makumyabiri na gatatu ikomeje kurwana inkundura mu duce tugiye dutandukanye harimo ndetse agace ka kiro ka mushaki binavugwa n'izi kandi no mu gaceka ka isasha mu minsi ishize niwe kuba imirwano ubwo ndetse kandi mu makumyabiri na gatatu iyaje kurwana kw'ako gace gashaka gufatwa na faridese binavugwa n'izi faridese iyaje gukubitwa inshuro birangije kandi isubira inyuma nabi ari nabwo ndetse kandi byemezwa n'izi yuko aje gukomerekeramo abazungu benshi ndetse yakomerekeramo

amakuru akomeje kwemeza neza yuko rero ari urugamba kabuhariwe aho ndetse kandi ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane amakuru yemeza neza yuko abatuye hafi ya goma nabo kandi bakomeje kugira ubwoba dore ko kandi uyu mujyi wa goma ndetse isaha n'isaha abantu benshi cyane bikanga amabombe ya watatse dore ko iyo mu makumyabiri na gatatu nta mikino ndetse kandi igomba gufata aka gace ka goma amakuru yemeza neza yuko kandi kibuga cyagoma ari ikibuga mpuzamahanga ahnditse kandi gikunda guhahirwaho gikunda kuzanwa amahaho ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye ari, ari naho ubucuruzi bunyura ari naho ubucuruzi bunyura bw'ibihugu ndetse kandi ari nabwo ari naho ndetse abaturutse muri amerika bururukira bose bikavugwa neza yuko rero ikibuga e cy'ibukavu gitandukanye n'ikibuga k'igoma dereko erekugoma ariwo mujyi wa mbere muri kongo ni mu gihe kandi uyu mujyi wa goma rero ndetse na agisi ya sake byemezwa neza yuko ifite gahunda ndetse ngo yo kuba yagaruza utu duce ngo kuko kandi dufashwe na ebyiri makumyabiri na gatatu ngo nago byaba ari byiza ngo kuko icyo gihe baba basebye bikaba binavugwa niziko rero ibyo bisebo byabo ngo babyanze amakuru akomeje kwemeza neza yuko rero ari urugamba kabuhariwe aho ndetse bivugwa neza yuko perezida kisekedi inayivarize indayishimiye abo rero bawubanye neza cyane ndetse kandi akaba yaramuhaye amafaranga menshi ni mu gihe kandi vayisita ndayishimiye iyo kwerekeza mu gihugu cya iya disabiba muri etiyopiya aho ndetse binavugwa neza yuko yiteguwe gukorerwa inama ni inama kandi irabiyobowe na nyakubahwa perezida paul kagame ni inama y'ubukungu bw'igihugu kw'ibihugu byabo aho ndetse kandi binavugwa neza yuko kandi bari buze kuzamura ikigega cyabo na amakuru kandi akomeje kugenda garagara yuko kandi uyu na ja rorenso nawe kandi aribuze kwitabira iyi nama ko makuru ya ja rorenso kandi binavugwa neza yuko ja rorenso yaje kwa ingabo zo kwa ingabo zo uziza ku butaka bwa kongo binavugwa neza yuko rero yaje kubahakanira ababwira yuko ibyo bidashoboka ahubwo ko we ari umwunganizi kandi akaba umujyanama ndetse kandi atabahereza ingabo ze ngo zize mu zuba bwa kongo perezida kisekedi rero iyo aje gutirana indege uyu jarirenso zo kumufasha mu matora birangira indege kandi nazo nta nizo amuhaye aho ndetse yamubwiye yuko ibyo bidashoboka ndetse nta ndege n'imwe igomba kuza mu burasirazuba bwa kongo amakuru yemeza neza yuko perezida wa kizakidi hamwe bagiye batunze batundisha imodoka ahandi ndetse kandi bakagenda n'ibirenge abandi bagatwara ibito ibyo batoreje ku ngorofani n'ibindi binavugwa neza yuko ariyo perezida wa kizakidi igihugu cya n'ubwo cyitwa ngo kirakize ariko kiranakenye gikenye ku mihanda gikenye ndetse ku iterambere nta terambere bafite riri digitari ahubwo bafite iterambere rya na roge amakuru akomeje kwemeza neza yuko rero ari urugamba kabuhariwe aho ndetse kandi ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane binemezwa neza yuko kandi emu makumyabiri na gatatu ikomeje kurwanya inkundura aho ndetse kandi binavugwa neza yuko ibi byose kandi bikomeje kugenda biba bibi cyane mu gihe kandi fadese ikomeje kurasa abasevire bayo amakuru akomeje kwemeza neza yuko kandi aba basevile bayo bakomeje kugenda abarasirwa ubusa binavugwa neza yuko byanga byakunda emu makumyabiri na gatatu igiye kugirwa ni mu gihe kandi hagize umusevile wayo utakara ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko kandi emu makumyabiri na gatatu iyo kuvuga yuko iyo emu iyo fadise iza kwemera ibiganiro ndetse kandi baba baragikemuye kera iki kibazo kiba cyararangiye ni mu gihe kandi fadise yo yumvaga yuko kandi gukorana ibiganiro na emu makumyabiri na gatatu ari ukuyaka ibice irimo cyangwa se bakagira igice na kimwe bayaka amakuru akaba akomeje kugenda aterendinga yemeza neza yuko kandi emu makumyabiri na gatatu ifite ubuhanga buhanitse cyane aho ndetse kandi ikomeje kurwanya inkundura ikomeje kubereka ko nta mikino ifite ni mu gihe kandi binavugwa neza yuko iyi efderr ikomeje kwiyegereza goma ndetse kandi binavugwa neza yuko icyo ari ikibazo ku kibazo cy'u rwanda dore ko kandi abari abanzi bagiye bahungabanye umutekano w'u rwanda ari nabyo kandi ndetse umuvugizi w'u rwanda ariwo bita arimukurarinda yaje kugira ati ni gute ingabo za sadeke n'ingabo za monesiko ari n'ingabo za fardec bakorana n'umwanzi kandi baratubwiye ko uyu mwanzi ntawe uhari ari nabwo yanagize ati ni byo koko izi efderr zigira gucya zigamagara kuri radiyo zikavuga yuko zigiye ari kandi zifite n'imbunda nyinshi cyane ngo uretzi kandi zitegura gutera u rwanda ibyo byose rero bikagenda rero bigaragara bikagaragara mu matangazamakuru bati rero uyu perezida kizekedi yaje kuvuga yuko ngo ingabo za efdereri zihari ngo zarashaje ngo izindi rero ngo ziri mu madini ngo nta gahunda zifite yo gutera igihugu cy'u rwanda amakuru akomeza yemeza neza yuko rero ari urugamba rukomeye cyane aho ibintu ndetse kandi bikomeje kugenda biba bibi cyane byemezwa neza yuko kandi uyu perezida kiseke afite urugamba akabariwe aho ndetse binemezwa neza yuko ubu ngubu mu gace ka kinshasa aryamama afite ubwoba bwinshi cyane yuko kandi eb makumyabiri na gatatu iya mutega mbushi ikamwereka ko ye yiteganye ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko abanyekongo abenshi bigoma bakomeje kwemeza neza yuko kandi uru rugamba ndetse ngo ruzaba rukomeye cyane aho ndetse binavugwa neza yuko byanga byakunda mu gihe kandi urugamba rwaba rukomyeho bizafata indi ntera ibyo byose rero bikemezwa neza yuko abo mu rwego rw'ubutasi ba ayineri abenshi muri bo barafunzwe ejo bundi ubwo ndetse kandi bavugaga ko ngo aba urwego rw'ubutasi ngo rukorana na emu makumyabiri na gatatu bikaba byaravumbuwe ndetse na na perezida wa kisagade ari nabwo ndetse kandi bari gukoresha urwego rw'ubutasi rw'abafaransa uru rwego ni rwaje gusura rukomeje kugenda rero rugaragaza byose ndetse rukomeje kugenda rubata muri yombi abakomeje kugenda bakorana na emu makumyabiri na gatatu byemezwa n'iziko kandi doroni y'abafaransa niyo yaje kugaragaza ko kuri emu makumyabiri na gatatu wateretse intwaro yaturutse mu rwanda amakuru yemeza neza yuko kandi ibi byose bya emu makumyabiri na gatatu binavugwa neza yuko izo ntwaro ngo zihanure indege bivugwa neza yuko ngo emu makumyabiri na gatatu ngo iyo ntwaro irahenze cyane ngo ntabwo yabashe kwigurira ni abanyapolitiki aho bakomeje kugenda bivugaho bakongomani ari nabwo bakomeje kugenda bita emu makumyabiri na gatatu aradiyefu ngo niyo mpamvu bagiye bayita emu makumyabiri na gatatu aradiyefu ngo kuko kandi ngo imbaraga irwanisha ngo ntabwo zisanzwe ariko ibyo ngibyo rero u rwanda rwagiye rurakanira rubabwira yuko kandi nta musirikare warwo ubarizwa ku butaka bwa kongo amakuru agenda yemeza neza yuko kandi ari urugamba kabuhariwe rukomeje kubera amaburasirazuba bwa kongo aho ndetse kandi abaturage menshi cyane bazahunga bagahunga iyi kongo bitewe n'amabombe menshi ndetse n'amasasu menshi agiye kwaduka mu gahe gato cyane aho ndetse m 23 izaba iri kugwana urugamba rwa mukandara no rugamba rukomeye cyane ahondetse kandi izaba iri gukora amakuru ni amakuruse akomeye cyane aho ndetse izba igamije gufata uyu mujyi wagoma maze ubundi kaberekako arina mikino reka mubwire ko nikubategurira andi makuru yandakurikira ni mukanya gato karibuze turi kumwe gatanu ku kandi we kandi wakanze sabusukurari be nakubwirango warakoze cyane komeze ubone natwe gatanu ku kandi maze ubundi tujye tukwihera eshowu zigezweho